abantu b'iki gihe basigaye bakora ubukwe nyine niba bo batabizi umuntu akamara icyumweru kwa boyfriend yego and then muteteshe nkugira kabebe wese ashobora cyangwa n'abakobwa bayigira ntabwo nyura nabo kubera ko mfite ubufite aramwaruye ngo baramwaruye turi kuvuga ukuntu you know urubyiruko abana b'iki gihe bari gukura byihuse ku buryo abatipe batazi gukura choice hakiri kare bazagwa mu bintu batazi umwana w'imyaka 16 afite igikuriro kiruta icya Brenda Don't you wish life? Brenda. Abasore nk'aba baracyabaho. Ngaho rero mwihwanire. Nakunda umva ntabwo merutse kumva umusore uvuga utizana ku gatima za n'umutima. Muteteshe nkugira kabebe. Wese ashobora cyangwa n'abakobwa bayigira. Ntabwo nyura nabo kubera ko mfite ubufite. Aramwaruye. Ngo baramwaruye. Bre baramukwaruranye hey man cyakora first of all man urumwe mu basani sibyo bemera ko bafite umuntu bakundana bari very proud kabisa kandi buri hantu hose yes kabisa nakize choice y'ubuzima bwanjye ndabwot kabisa bindi byose nyine ni ibindi bibona nk'ibisanzwe tu ariko ubuntu wanjye ni umuntu udasanzwe rero babantu bajya bandika ngo waba stari ngo ntabwo bajya bemera bro bahuye n'abazamayibobu ariko ni uko babishyira no mu bintu by'abastari ariko abantu basanzwe bakora divorce abapolitisiye bakora divorce abayobozi basanzwe b'ibigo runaka bakora divorce ntekereza ko ahubwo iyo umuntu ari kuri spotlight runaka ibintu biba byinshi last time nibwo nari ndi kuganira n'umuntu turi kuvuga ukuntu you know urubyiruko abana b'iki gihe bari gukura byihuse ku buryo abatipe batazi gukura choice hakiri kare bazagwa mu bintu batazi umwana w'imyaka 16 afite igikuriro kiruta icya Brenda so kandi ni ahantu hose no kuvuga ngo ni igihagararo gusa igikurira ahantu hose kabisa hose aba hakuze ugasanga umwana yanakwigisha pe so rero ko nivugiye ngo afite igikurira ahantu hose ugaseka dufite abasore bari mu myaka 25-30 already abagiye gufata imyaka abayeho ari free akongera kujya kuyibamo muri gereza cyane urumva akazaba azasohoka afite imyaka 50 kubera iki kwibeshya so it's better rero ufite umuntu wakweretse indangamuntu kameze fresh ubu uzajya bajya gutereta ukavana kuntu ubu wasanga Brenda atayujuje ugendera kure ntabwo bamuha akazi adafite imyaka y'ubukure ariko yarababeshye se nk'uko nyine wabeshye uwo musore gusa nyine turi indorerwamo z'abantu baba badukurikiye umuntu uba uri mu rugo bro ntiwice future yawe over ikintu nyine navuga kwicwa n'akazahoraho you know ufite future nziza ariko kubera ko umuntu mutaziranye you meet a person one night stand and then you forget ko ubuzima bwawe ufite agaciro and then tomorrow you have to explain it rero abanyarwanda bose uyu munsi kumva umuntu uzize umukobwa akamara imyaka 25 that person will be productive mu myaka 5 iri imbere wenda kubera ko yari umuntu wakoze programming neza ashobora kudufasha kuba twagira website zicuruza imiziki mu Rwanda ariko usanga iyo myaka agiye kuyisavinga hariya so it's better to hakiri kare abantu bajye bamenya ko cyangwa se abasore tungana abo dutaho gatoya bamenye ko hari imyaka ushobora kumara hariya ukaba uhemukiye abantu benshi wihemukiye ariko nawe uhemukiye abantu benshi bitewe n'ubushobozi bagasavinze muri society rero ntabwo igihugu kiba kikwanze ariko uba ugomba kujya kwishyura ni nko kuryozwa ibyo wakoze ariko ubyirinze hakiri kare it's really good ariko se ADA na SIDA barazandura oya si nk'uko bakorera buriya SIDA umuntu yayandura ariko akaguma ari productive but then umuntu uri hariya you know nta igikorwa nabonye harimo abatipe bafite art njyewe njya gusura abantu hariya inshuti zawe nyinshi ziba zifunze papa abashuti fata igihe nkagenda ko biremewe ko ushobora gusura abantu badasurwa ariko it's amazing kubona abantu bafata ibiti bakabibyaza ibintu birenze n'iby'abantu bari hanze ariko
the price ugasanga ni 5k 7k 10k ikintu iyo kigeze hanze ku isoko kishobora kuba cyagura 50 cyangwa 80. True. So it's a big thing. Ni ikintu kinini urumva bwa bwenge deja agaciro kari kugabanyuka kubera hano uri kubikorera. Yeah, rero ni nukwirinda hakirikare kubera yuko hano hanze hari ibishuko byinshi. Njambona hari abantu bakoresha ngo za dondo ubwonko. It's crazy, man. It's crazy byatari ko umuntu mwari muziranye at the university mwigana. At the end gasanga ni we uri mwitabi ni uri mu nzoga. Atari uko yabuze ubushobozi bwo kuba umuntu nyamuntu ahubwo yarangiye kubatwa na bya biyobyabwenge. Yego. So birangira nyine ari hagiye. Rero niho nayisanga uri gukora ibintu utazi. Ntago giye gukambana abantu banywa inzoga ariko burya kubyuka buri gitondo ubaza ngo harya byagenze gute. Aba ari amahirwe menshi yo kuba umunyabyaha. Ariko Edi hari ikintu warukomojeho ngiye reka nkwibarize mu bitekerezo byawe. Urabona ubungubu hari amategeko menshi arengera umwari n'umutegarugori. Kano kanya umugore ashobora no kujya kurega mu mategeko ngiye ngo umugabo tubana yamfashe ku ngufu. Yankoresheje imibonano mpuzabitsina ntabishaka. Umukobwa mwakundanye ashobora kujya kukurega ngo uramurepinze. Urumva abagabo tutari mu kangaratete. Nigeze kukibazaho ubungubu ni ukuzajya umubwira agagusure cyangwa mukanaganira. Nandika amasezerano yo kurya kano. Oya, ubwo muzajya muba mufite rekodi hariya ku ruhande. Ni ugukora kasha ahubwo umuntu akajya atera. Ndagukunda, yagusubiza ndagukunda, ko ngapfa ndakanosa. Ariko n'amategeko, most of the time, niho mpamvu banavuga ngo amategeko ni impumyi. Yo agendera ku bifatika. Yego. Rero it's better nyine to treat that person better. Kubera ko tuvuge niba ufite umukobwa mukundana arahavuye, you know, mwakoze deal. Ariko akiranza kuva yumvishe ngo na Brenda arahageze. You know. Aho ngo buri gukoresha umubiri w'umuntu, bro. Uburyo nawe ashobora gukora payback, yeah. Umukozi ikintu gishobora gutuma utekereza nabi ko yarangiye kuvuga wowe yakiryo tegeko rihari. Bro, nge how can you tell me that njye the boy uri boyfriend wanyu. And then after all mvuye kugusura, it's been maybe 3 days. Abantu b'iki gihe basigaye bakora ubukwe nyine niba bo batabizi umuntu akamara icyumweru kwa boyfriend. Yego. And then after that umukobwa yarangiza agahita yumva ati na Brenda arahinjiye. None si wowe waranguye? Ariko ubwo burya reka mbwire si wowe umuguzi. Ni umuntu ha promises. So when, promises. Like a heart broken yakuri ibintu byari byo byose bishoboka. Akazabyicuza nyuma waragezeyo. Ariko kubera iki z'umwanya. Wange ndi numuhamya cyane. Sinzi niba mwarabonye case imaze iminsi sirikira ku mbuga nkoranyambaga y'umukobwa bavuga ngo baramutemaguye ngo iki. That nigga like no motipe twiganye tuziranye uriya motipe bavugaga ko ari we wakataguye uriya muntu. So mbibona nabanje kuba shocked kabisa ndavuga ati no motipe ndamuzi umutima we ndawuzi ntago ashobora gukora ibintu nk'ibi. Ariko ndavuga ati umuntu ashobora guhinduka. Aba umutipe n'umukobwa barabafunze. Ariko nyuma bakurikiranye ikirego naribu yabivuzeho basanga umukobwa niwe ibirahure byakase bitewe no gufuha kuko yasanze wa mutipe ari kumwe n'undi mukobwa. Ubwo yaramenye ikirahure by'inzu nyine urumva yamenye ko uwo mutipe ari kumwe n'undi mukobwa kandi baranatandukanye. Aragenda amenagura ibirahuri by'inzu y'uwo mujama biranamukatagura ajya kurega ngo nibo bamukase bamugira gutyo. Bro, byabaye isoko uburyo nyine byari biri very horrible. Bitangaje. So ibyo rero uri kuvuga ngenda byumva cyane kabisa. Ubundi uwabishobora yabona amahitamo nk'ayo wafashe uretse ko nyine ubukiza bukubitira undi nyine komeza duhondagure. Mese twagira dute yarabukize reka budukubitire. Urumva we afite share umwe. Oya njye nanjye mfite umwe cyakora. Njyewe very ufite umwe wemera. Umuhungu uzi gufata umwanzuro. Ufite umwe wemera. Oya njye ngira umwe. Umwe kabisa. Umuhungu uzi gufata umwanzuro. Bisaba cyane. Wasohoye indirimbo mu minsi ishize nta nubwo wabonye time yo kuza ngo tuyivugeho. Ni indirimbo wari wakoranye na Nelly Ngabo. Ku approaching umuntu muri Kina Music. Byari byoroshye. Ko nyine numva ngo Kina Music somehow hari ukuntu biba bigoye. Bon, ko turakorana cyane. And then Clement yumvise indirimbo. Gira producer twari tukorana ko ari umu producer wabo arambwira ati ni nziza. So he gave me a shout out kuri telefone arambwira ati mvishe indirimbo yawe nziza ko waje kandi umaze iminsi uri gukora ibintu byiza. Rero I'm so proud. Nyuma yaho nyine tuza kugira igitekerezo. Nel arambwira ati man I have to throw my verse in byanga byakunda bino ndirimbo ntago ari yawe ni yacu. Kubera ko most of the time Nel tuba turi kumwe muri studios. So birangira nyine bamaye surprise nyine kwa kundi mwa muri kuvugana twari dufite
a studio session to kwa Bulamu Vibes and then nene ngabarambisha nyine ngo bro ngo narwaye ariko nyine bari bari ku recording late night baba ngubise nyine ndirimbo and numva nyine it was really good sita tutanje process yo gukora ndirimbo shooting ntago raga ndirimbo twagiye kinene ko narayo recordinze recording yanjye niyo yatinze nayikoze almost mu kwa cyenda and then buriya wazaga hariya wicaranye ikintu nk'icyo kiremereye cyo muri kino music mu kwa cyenda oya nyuma yaho nibwo bari urumva tujya session yo kugera no kuvuga ati ndushaka gucuranga indirimbo bishye n'ibishye so nayo ndi bari bari gucuranga bass babaranje gushyiramo acoustic n'ibishye byose so bari gucuranga bass twita dutekereza nyine Clemarage kuyumba papa why not tutahita tuyisohora ino ndirimbo hakiri kare so nanjye na management yanjye nyine tukurikirana ibizatugenda ku ndirimbo byose and then ibyo birakorwa gusa turisegura no kwisiba kuba tutarahageze hayi bayemo ibibazo urumva indirimbo twayishutinze ndi gushutingingi nasohoye urumva haje modabo work biba ngombwa ko twakoze kubitangazamakuru bikeya bishoboka no guhita nkurikirana akazi like urumva no gutegura album zasohoka mu kwa cumi n'abiri kaba akazi nyine ntazi kuba kundi ita ibintu biba byinshi kandi waranje kwiyangaje abacuranzi kugira ngo babikore uhari ndarisira n'abanyarwanda urumva ko uretse wumva urumva ko bakoze kubitangazamakuru bike bishoboka isi bitari mu bishoboka oya ntabwo ari akantu mba nkumvise urumva oya hari approach yabayeho tushyiraho tiza hanze like bakiranje abanyamakuru baranyandikira and hari n'abari bandikiye claim haza kuba makabazo kuko naranaguhamagaye babuye ibeshye oya ngera nyine kubyuvuze naragabagaye ndakubwira ikintu bimeze urumva iyo ugiye gukora uri gukora album most of the time any time nyine abantu bose baza gukora ibintu bihari none n'indirimbo nshaka kuzasora 12 nta nimwe irasohoka none guhuza na schedule ya Nella we yari ari gushutinga mu Romita afite n'indi ndirimbo ari gushutinga schedule ziranganye zo guhuza kugira ngo tujye mu bitangazamakuru iminsi ibiri gusa ngemba myumva nuko mba mbicishemo ntebya ndabizi ko nta mutima mubi tuba twaravuganye wanumvise ko abantu bajya bavuga ko Clemo ari umunyagitugu baba babeshye urumva ko nimba ari ihamagariye Darest akamubwira ati twumvise indirimbo yawe ni fresh twakora urumva ko oya nyine most of the time ntekereza ko abantu nyine iyo umuntu ari kukurebera kure agufata nk'igitangaza akagufata nk'umudikiteta akagufata nk'umuntu mwiza nyine uburyo bwose bushoboka nawe ukimurebera kure niko wabibonaga oya njye tumaze igihe kinini tuziranye like urumva namumenye guhera za 2010 a contact kuvugana na guhera za 2019 yari wa muntu nyine ushobora kwandikira Juda muziki mukora imizi indirimbo nziza niyo umuntu ashobora kukwandikira byonyine sirwa nyine ntago ngiye numva wende ibyo bavuga kiretse experience y'umuhanzi runaka cyangwa y'amakuru runaka we bihuriye ntago ngiye uko muzi n'umuntu wa appreciate ngakubwira ati courage umuhanzi iyo usohora indirimbo like imwe ku yindi ni byiza cyane kuko bigaragaza ko uri mu kazi ntago bidindiza indirimbo ya mbere wasohoye nyine ntihagiramo gap ituma indi igira ingaruka yo kutumvwa cyane cyangwa se abantu babanze bayiyumvishe ibaze ko hari nk'umuntu uburanje kumenyaza n'ubu ngubu bayiplaye inzanga ubundi muhanzi yakaba yasohora indirimbo nyinshi ujya ubona niba ukurikirana Rayvan muri ino minsi icumi asohoye indirimbo zirenze esheshatu cyane iminsi icumi uri umu artiste kubera ko uza kwisiba buri munsi kuki udashaka se ko nanjye nkora akazi kanjye ni ibintu abantu bishyizemo mu Rwanda kubera sorry to say so abantu batangiye imiziki mbere wasangaga bakora imiziki nk'aho ari ibihembwe by'abanyeshuri urumva nzasura mu kwa gatatu mu kwa karindwi no mu kwa cyenda mu kwa gatandatu ugasanga nyine like a superstar afite indirimbo nk'aba universitaire usanga bagira mo detente imwe amezi atanu bakayiga bagakora n'andi atatu bakaba barafunze urumva indirimbo ebyiri akaba n'abandi noneho bakora amezi atatu trimestre imwe amezi atatu rero buri gihe cyose imirimo ishya abantu ntabwo bayumva niyo hanze usanga umuntu ari gukora ngo ari kuri uriya agasohora buri munsi ariko uyu munsi bagenda ba byandasitandinga we have kinds ba mistake dufite ba juno dufite abantu nyine bazi baranje kumenya ko indirimbo nyine urazisohora abantu bakazumva kuko
nta muntu usohoye indirimbo azi ko iri hit muri studio uba wumva ari ibintu bya daje y'abantu bageze hanze nibo bagira big bitewe n'uko bayikunze yego so umuhanzi rero bakwiye guhora craft biba yitanga buri munsi and naje gusanga abahanzi benshi bagira depression y'indirimbo bafite muri studio kurusha depression z'indirimbo zasohotse cyane most of the time usanga ziri big tuvuge njyewe hari nka collab nyine nabayeho ndota kuva mfite imyaka 9 ariko uyu munsi narayirekodiye oya ubu ndi gutekereza ni yande iyo ndirimbo izasohoka gute ni yande mwana ntacyo bitwaye muri se kuba bizabye urumva ni umunyarwanda se niba umuntu wafannye ufite imyaka 9 njye mfite imyaka 9 w'umunyarwanda umuntu afannye mfite imyaka 9 ubu ni njye nafanaga w'umunyarwanda emhain ngusize ari Miss Jojo Man kandi ubu ntagikora umuziki bro Eh? Uri kumva ngo Makoni koshwa se? Ubu ni je nafanaga umuntu bita kamiliyoni kuba kera. Ba nyine ari ibintu usaga. Numukobwe numuhungu numupapa. Numuhungu numu artist kabisa. Ah, ubwo namwumvisha rata ni Tom Cruise kuko rinfite n'umuzi na Kina Music. Gori. Kabisa cha. Ya ugi na ugi di hafi yongi kabisa. Urumva ni yuri kureba, ari kuvuga ureba umuhanzi uri active most of the time. Yero King James nawe ni nshuti negeza ko Tom Cruise ari mu legend kandi usiga gukora ibintu bye aya ni King James wasohoye indirimbo yitweje nabo cyakora kwerekana ko mesa nangira ngo nta kibazo tuzayikunda yajya avuga ngo turasa ya ni so cyane n'ubundi wasohoye indirimbo ego kandi gazi kawe kuko ufite brand ya yeah brand bari kwibona pila ijiri ubu produit no rose igeze mugeze kuki ewa ziri kuza turi tujye kuzana ama necklace yeah probably uno mwaka nurangira igihe tuzaba turi gutanga album tuzaba turi gutanga box n'amasogisi Nese nukora boxa umuntu azabwirwa n'iki ko yambaye brand yawe. Ayambaye ari nka box. That's it. Bara buri aka bara. Ugahunda nuko zayatiye. Ugo nyine mukondo wazi kubaga mukwagi. Urazaje ifoto zaya gashize avuga ati nge nda support isko nge fite. Urabona ko bahana gakuriye. Nese nabakoga bazaba ha boxa. Brand kameze neza cyane. Oya. Nabakoga turi kuvuga kuri ama crop top. Ah. Aho nabyo nshenzamo actually. Cyane. Ugomba amara maboxa bakunda gym akora iki? So nabwo turi kubatekerezaho ingofero nazo zirondewe ariko maybe mu kwa gatatu ku mwaka utaha. Kuko hari quality twifuzaga tubona nago iri guhura ibi bintu by'imipaka nyine biba bizamo ibibazo ariko kuzikunga. Yo good. Komeza. Muziko we nara gusupportinga kandi nara supportinze abamenya don't number B brand yabamenya. Ewa. Ubwo umuntu agurira hehe wowe brand yawe? Hari umuntu ushinzwe social media zanjye ahita kwa. Nidusoza turaza kuvugana nze kugura gara ariko wewe ntaro gukeneye umuntu wa social media. Turaza kwivuganira kabisa. Nta kibazo. Yasohoye indirimbo nziza urikumva yitwa Diary Nakuwaza. Right? Daily. Daily Nakuwaza. Daily cyangwa se Nakuwaza bizaterwa ni n'umuntu ukashaka kwisangamo. Indirimbo yatangiye yitwa Nakuwaza like ndagutekereza. And then ari umu producer nyine w'umushuti wanjye witwa King Peace wo muri Canada. So he was like bro you are doing indirimbo irimo icyongereza cyinshi uri gutargeting abantu bari mu cyongereza, so why not nyine tutakura title ebyiri kuko ziremewe. Yego. Rero hari n'uburyo bugezweho ubu ngubu ushyiraho title gusa udashyizeho ngo izina ry'umuhanzi kuko akaba ari icano yawe. So arambwira rero kujya bidateza n'akavuyo you see ibintu bigezweho ubu ngubu ntabwo mpaka umuhanzi yandikeho ngo bimeze gutyo ya ngo wandikeho Nakuwaza na Daily and then abantu bazayikunda ariko official name ni Daily wabonye ko no kuri poster yiriho ariko abantu bakunda ibikorwa ko nari nagize ama link menshi muri Tanzania harimo televiziyo zaho za Clouds na WhatsApp zikina indirimbo zanjye kandi ubonye harahana isoko riri feasible hati ugukomeza kubatekerezaho muri icyo gihe rero nahise mvuga ati why not nyine ntavuga Nakuwaza kagumaho kubera ko hari abantu naje kugeraho muri Tanzania bakunda ibikorwa byanjye nena nuza na Daily kagumaho muri cyagiye cyanoza cya abantu b'abazungu abantu batumva icyo giswahili batumva n'ikinyarwanda bizamworohera gushaka indirimbo. Oya ni sawa cyane kabisa. Ibyo ngibyo uvuze nibyo wabonye ukuntu abahanzi bose ba gospel giswahili bakimereye nabi kubera ni Nasiri.
Nubonye ibintu bishobora gukunda ahantu ituwe nawe ugurukira iyo muri pressure. Itagiye mu Kigali. Ego tagendeye mu Kigali. Ko byagendekeye televiziyo imwe siko bigende. Naga ariko sha naga ariko urundi bigende harabo bikora bikanga kabisa. Buriye ibintu byose ugomba kubikora ufite impamvu utagiye mu Kigali runaka. Yibone connection buriye nicyo ari muri abantu b'imiziki barabizi ari cyo bita geographic location nyine barayiguha ya urabireba ukabona aho umvuga cyane zigenda uko zigenda rero mostly ubugomba gufocusinga kuri icyo ngicyo apana kureba ngo kanaka byagenze neza ngo yatwaye award muri Kenya nawe ugafocusinga kujya muri Kenya kandi wafafite isoko rero ari ibintu tuba tugomba gutekerezaho nk'abartiste ariko nanone tu n'umuntu abafite freedom yo kugerageza ibyo ashaka hari igihe biguhira ugasanga bya bindi bagerageje udafite na club ko nge nagiye mbona abantu bagiye bamfasha ntago ari abantu banyemeraga support umuntu akakugigira akakubwira ati bro ngenda hari ndahari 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 wajya kumukenera ukamubura wa muntu wabaga wicaye wamukora wa gutya gusa bro ndahari ku bwawe kabisa rero hari n'igihe usanga you shot your shots ugasanga nkuko nyine zana itari mu ndirimbo nyine ashaka gusohora ariko barayikunda none se yumvise avuga ati nanye nakabaye nyirimo na nelengo nakabaye nyirimo ati avuga izi ndirimbo nibyo ngiro ibintu usanga wowe kubyumva sikunda byumva ari n'igihe usanga bya bindi udaha agaciro ari byo bifite agaciro imbere y'abantu tu that's great turaza kugenda tugana no ku musozi ariko hari tunsha kukwibariza akenshi bakunda kuvuga yuko abahanzi twibera muri bino bintu ariko ntitumenye ikinyarwanda ibintu by'amasano n'ibindi bigiye bitandukanye zajya nkubaza isano wowe umbwire iryo sano iryo ari ryo ibintu byoroshye muri ibyo uri mubi shabi wenda kwizeye ibyo iki kibazo ndi mubi muri ibyo ntago mbizi cyane ibintu by'amasano oya ndabyizera ko ntange none uri umuntu mubaya cyane okay bashiki bawe baba bapfana iki n'umugore uzashaka sha bashiki banje bapfana iki n'umugore uzashaka urumva tuvuge ufite ba sisters none umuntu ahita abona interest mu binabamo ngiye ibyo ntago mbibamo na sister ngira nta na brother ngira ubwo rero kugira imbaza amasano y'abo bantu n'ubundi ntaho bazahurira ubwo ntabyo uzi ibyo ngiye aho ngaho nabyumva kabisa aha abana bawe n'abamushiki wawe bazaba bapfana iki amushiki wanje ngira eh kandi koko ntawagira ari ku isano kuba mana ubugomba kumenya amasano niba utabafite bro muna menye ibyo aka ntari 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 nise ubwo ngubwo biragenda bite oh god okay musaza wa mama wawe mupfana iki musaza wa mama wanje niwe wavuga ngo uri mubi oya nakuye ndi mubi muri byo sindi mwiza muri byo nyina aho eh ese nibyo wavugaga numva ga ijambo kuvuga ngo ndi mubi ubizi cyane eh mu mvugo z'abikigiye ariyo ufate nisanisha nabo biragora ari njye abana bavuga ibugo burage nkumirwa ahubwo kandi abantu turangana ariko ari usanga ko ndi umuntu uri indo byatari iyo mvuye mu kajim nkava mu kazi biba birangiye kabisa okay ntacyo ariko buriya si marume se buriya nibatari oncle marume nyine marume eh nibyo eh ni marume umwana w'umwana uzabyara azabupfana iki n'ababyeyi bawe umwana w'umwana uzabyara tuvuge urabyaye umwana wawe urabyaye uwo mwana umwana wawe abyaye azabapfana iki na mama wawe cyangwa papa wawe mama wawe gese gese aba gese abisenye neza ibaze ko na calypso urikumva kuvuga ne kampara mbarara kampara iyo ngiyo agusetse ngabisenye neza yago atunze bije dako akugiye imana mu kinyarwanda singubeshye sivyo ikinyarwanda kiri mu biri mibankubitiye byatari ku buryo umwari bakagwa ngo ni gute ubona 90 mu cyongereza ukabona 40 mu kinyarwanda okay ntacyo rekugumba ikubira mu cyongereza oya ragombisha kugeza ubu ngubu narangiye kuba narangiye guseba byarangiye kandi bari no hano biba bidababaje igihugu cyacu nicyo kiri kudushishikariza kuvuga ikinyarwanda kirimo cyacu agasanga yo mu rw'umuzungu nigeze kumpamagara ngo bari kunca 500 kandi ishaka gutanga 300
Oya ko mbona ari kuvuga neza kurusha abantu benshi tuzi ngi. Eh, uzi se ari numa muri MTN kavuga n'imigani n'imagora. Ari numa n'ubunyarwanda mu murimo. Eh. Naga uranaga ari umunyarwanda gusa. N'umunyarwandamo. N'umunyarwanda kabombo. Ni sawa cyane nta kibazo reka no gukomeza kukugora. Nta kibazo ariko twibutsa abantu nubundi yuko ufite indirimbo nshyashya yitwa Daily nakuwaza. Nubundi nawe washyize kuri YouTube channel yawe. Ni sawa cyane. Sinzi niba abantu wahereza shout out kuri iriya ndirimbo hanyuma tukayereka abantu tugana no ku musozo. Okay ndabaza me shout out kuri co-writer wayo nyine twayandikanye na Nengabo. No bita Bulamu Vibes. Ariko hari n'abandi benshi bayikozeho. Major is the major muri symphony nawe yatanze ibitekerezo ariho ishimwe wacuranze guitar bass sharimo na Hirwa Gilles Hirwa Gilles umwe yajyavuga ngo ni muri muri Christopher I don't know ah yego yego buriya ngo Christopher ngo indirimbo barayirangirize wa muri family nkuri iyo nkuru ntago ari nziza nibyo nubwo afite umuntu ushobora kumufasha kwandika afite ushobora kumufasha kudoda imyenda korari imuririmbira nko kuriya mu ndirimbo ze abasista baririmba muri korari abasista be namwe muri korari baraza bakabyikubitira nibyiza ahubwo sino byiza se akora business nk'abahinde abahinde bafite supermarket akayiraramo akazajya akajya yihahiramo gakanatembera na famiye ikaza guhahiraho ikaza guhahira abantu batashye yariko nawe umugisha kuko mani imiziki iragora urumva tuvuge ushobora gukora indirimbo ushaka kuyisohora bikanga kubera ko uwo muntu nyine afite ibindi bintu arimo ariko ubona ari muri famiye biroroha cyane so Bulamu Vibes ndabashimiye ko niwe wakoze ino ndirimbo ariyo Coin wakoze Color ari director Yuhi kandi ari muri team ya AD ariyo bita Sali umujyamo wanjye ukunda ibintu bya transport ababizi avuga ati ibintu byose bikenewe yige mu bitunde gusa ndahashe ni umutipe ukora muri VW akora muri VW oya ni umujyamo wanjye tu and then akaza bendo wari ushinzwe location God bless you abantu bakoze make up ndashaka shout out umujyamo wanjye witwa Davo ni wanyambitse ariko na Young C nawe yanyambitsemo ikoti abantu bose nyine bagize icyo bakora kuri ino ndirimbo Imana ibahe umugisha cyane like I can't be thankful enough buri gihe cyose iyo nsohoye indirimbo nyine mbona hari ibintu ngomba abantu bangira nk'aho ndi boss wabo kandi nanjye ndacyashaka kuba boss but it's always good and the pressure gukorana n'abantu ba believing mu byo ukora and AD family abantu bose turi gukorana nanjye ndashaka gukora label izakora umuhanzi w'umunyarwanda uzaba muri wa mbere muri Afrika one time kuburyo azayobora any given platform muri Afrika rero ashobora kuba atari njye uyu munsi ariko I'm planning ko naho imeze iki nayireka because hari igihe kigera umuntu akagira responsibilities kazajya yikora gake gakeya turi gutegura inzira y'uko twazafata umuhanzi runaka ariko tukamufama ku buryo yajya ku rwego rwa Afrika kubera ko so far it is proven ko buri gihe cyose wakoze mapping ufite investment ufashe umuhanzi ukavuga ati a given company ishobora kumwishingira bitewe n'ikintu uri kubereka rero nashishikariza aba managers kuzana umuhanzi afite indirimbo ebyiri nta kintu biba bimaze ariko iyo umufashe agakora indirimbo icumi zirangiye niba ari video eshanu zirangiye uwo mushinga ufite sustainability ugiye imbere y'umushoramari uramubwira ati ngiye mfite umuntu ngiye kwintroducing utarasohora indirimbo ariko so far dore ability afite reba nibyo twakoze umushinga dufite n'uyu nguyu dukeneye gukora ibi ngibi twakoze dutargeting iki ngiki dutargeting ibihugu ibi n'ibi umuco twakoze mu ndirimbo yacu ni iyi ngiyi nyine ugasobanura umushinga nk'umuntu ugaragara ko yize ku muntu tuve muri za management nyine umuntu ahura n'umujama wiwe akavuga ngo babu reka nk'umanaging ndi inshuti yawe twari tumaze iminsi dukorana so rero tubigira ibintu byiza nyine biri bifite quality navuga ko uyu munsi dufite ama labels ari gukora neza ariko noneho dufite no gukora ibirenzeho so Imana ibahe umugisha barebe daily bakore subscribe kuri channel indirimbo nyinshi ziraje and I can't wait to share you my album ni zimwe mu ndirimbo nyine nanjye nifuza ko abantu bazumva Imana ibahe umugisha cyane.